Ntabwo tubikeneye, aratubabaza, nta mutoza dufite, nta mutoza dufite. Tumaze kubona ko perezida afite misiyo yo gutuma tutabona igikombe cya shampiyona. Iyi ni misiyo. Murabona ari iki cyabuze kugira ngo umutoza Habuze abashe? umutoza. Yego. Habuze umutoza, kandi umutoza ntacyo mushinja, ikibazo gifite perezida waba uduhaye umutoza udashoboye. Iyi rero njye mbifata nka misiyo yo kutubuza igikombe cya shampiyona. Buri gihe ni uku tugitakaza, buri gihe ni uku tugitakaza. Ubu agiye kuzana umutoza kandi ntacyo aje kutumarira. Rero njye ku bwanjye na perezida agenda abona atagishoboye, ahubwo yakagombye kwegura, kubera ko ntashaka kuduhesha igikombe cya shampiyona, kereka nimba ari misiyo afite. Nta kibazo wabonye ku bakinnyi? Ubona abakinnyi nta kibazo bafite? Abakinnyi se baratozwa nande? Baratozwa nande? Ntawe. Ugereranije abakinnyi wabonye, ko wabonye aba Ruvumbu bajemo nyuma, impinduka wabonye zari zimeze Ruvumbu gutya? yayikoze cyane, kandi nawe uri umutoza ufite ubwenge. Ruvumbu niyo yaza mu ikipe nationale mu Rwanda ntawe wamwicaza. Ni gute umwicaza? No muri Kongo yakoraga imyitozo. Sibyo? Ukamwicaza, ugafata Mitima ukamwicaza, sibyo? Abantu benshi bari kuvuga ko habaye icyuho cya Ojera, ni ukubera Nta cyuho ndetse cyabaye. na Majaliwa. Ntabwo aricyo kiba nacyo kirimo, ariko nabyo wibaze ko umutoza muzima atinyuka akabwira abakinnyi atoza ngo nimunaza sinzabashyira mu kibuga. Sibyo? Byonyine iyo ni langage mbi ku mutoza. Umutoza aba ameze nk'umubyeyi. Twari dufite umutoza bita Robertinho. Iyo umukinnyi yakoraga ikosa, yarazaga akamubwira ati: "Biriya natwe twarabikoraga mu makipe twakinaga, ahubwo ririya kosa wakoze ejo uzarikosora." Yes, reka tugushimire cyane, urakoze cyane. Urakoze.